abagabo ukimarira muri igihugu cyangwa ntabwo mucumbitse ukimukorera muri igihugu cyangwa wambaye amapeti ukimwakwiga muri igihugu cyangwa abantu b'abagabo igihugu bibaye iwandabaga naho abagabo batari ibigwari abo nari ntegereje nk'umukiro iyo bukeye mpemuke ndamuke abo nari ntegereje ibikorwa bagaragiye wumiriza ngo uyobore dore bubitse imitwe nk'intama kandi abashoreye mushoreye imbaba ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimwakura muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo uyu munsi navuguse umuti abakuru n'abato mwese munyweho ikubitiro muwusige ku maso mutegereze neza nk'iyo mwerekeza ubundi nawo musige ku maboko nibwo butura ingoyi baba buhesheje uramenye umuntu izuba ryaka kandi abahisi n'abagenzi mubayeho ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo bene wacu mufite ihahamuka ariko namwe mwabigize nk'uruhare yabanje kuza yihinduye intama abazikureba bahunga urugi ku bita barabakanga namwe muti yego tanura murebe atabatamumanga fata umuzigo mukubite hasi uhetse bihehe ntabwo ari intama ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo mukubitse hasi uhetse bihehe ntabwo ari intama fata umuzigo mukubitse hasi uhetse bihehe ntabwo ari intama fata umuzigo mukubitse hasi uhetse bihehe ntabwo ari intama n'ibihehe ni mukomere kandi mukomere mugire ubutwari bwo kurwanya agatsiko kagambiriye kutumara agatsiko kagambiriye kwicara ku banyarwanda ni mako ndagarutse ntabwo ndi bubatindire cyane kubera ko hari ubutumwa bw'abavandimwe ngomba gusohoza nk'uko nabyiyemeje rero nagiraga ngo umuntu wese uzajya ukenera ko namutangira ubutumwa ajya abimenyesha yandike ubutumwa butomoye ubundi abushyiraho ngaho uko abyumva noneho mba musomere mu gihe mba ntegura ibindi biganiro kuko nk'uko nabibabwiye mfite ibintu byinshi cyane kandi nababwiye ko nagurutse ntabwo nzasubira inyuma muri make rero ndagira ngo nshimire umuntu w'ikubitiro rwose muri Houston Texas uwo nise ra urizi uriyumva uyu muntu yampamagaye arambwira ati yanyandikiye ati reka numve kuri mako nsubiza niba uri mako ngende muri Houston Texas ubutumwa bwawe nabwumvise none ndagira ngo rwose ngira icyo ntanga ntabwo mbabeshye uyu muntu yitanze ntabwo muzi ntabwo anzi ariko uyu muntu yumve ko ndamushimiye cyane ubwo rero ra aho uherereye hano muri Houston Texas wumve ko ubutumwa bwawe nabwakiriye kandi nk'uko nabivuze n'ubundi ntabwo uwo muzigo ndi buburarane mu ntoki intarumikwa zibe zibyumva ko ibigoma byo korosa abana mu ishyamba rwose byabonetse noneho rero ubutumwa bundi ngiye gukubitiraho ni ubutumwa bwa kandi ntabwo nibagiwe bariya abavandimwe b'ejo babiri bo muri Dallas abo bavandimwe rwose ndabashimiye bumve ko rwose ntabwo nshobora kubyibagirwa
nibyo agaciro bikomeye cyane niyo mpamvu twahagurutse ndagira ngo rero mbahereze indi nimero rwose umuntu ushaka kumereza ubutumwa bwe atabivanze atarukumpamagara atari chat atarukumbaza ibindi bibazo ushobora gukoresha za nimero natanze cyangwa ugakoresha iyi nimero mu kiganiro cyabanje mvuga ngo amashyaka sa masaka hari nimero yashyize hasi hariya hasi muri description ushobora kuyibona inimero yanditseho 8 3 2 6 7 0 5 8 iyi nimero niba ushaka ko ubutumwa bwawe aribwo ngomba gutambutsa rwose ihangane ukoresha iyo nimero ntimuze kubivanga n'ibindi kubera ko ndabona byabaye byinshi cyane noneho ndagira ngo nsome ubutumwa bw'umuntu umuntu wanyandikiye ubutumwa igitekerezo afite reka nze nkirebe ubundi mbasomere ubutumwa ubundi turaganira gato cyane ntabwo ndi butinde ubundi nsubire mu byanjye komera cyane bwana mako nshuti n'umuvandimwe wacu nitwa nuko nabivuze izina rya ntabwo ndi buvuge ubwo uwo nakubwiye ko ngomba kukwita Sekamondo wihangane nitwa Sekamondo nk'abantuye mu Rwanda ni ubwa mbere nkwandikiye kandi uko imana izajya ibinshoboza nzajya nkomeza nkuganirize mu biganiro byawe ukunze kuvuga ko wifuza cyane cyane abantu banenga ibyo uvuga harabazajya bakwandikira koko bagutuka ariko nanone nkeka ko abenshi ari abazajya bagushimira ko ubavugira ibyo batekereza ariko badashobora kuvuga cyane cyane muri twebwe turi mu Rwanda urabizi neza ko hano turi niyo batekereje ko ushobora kuba hari icyo uzi cyangwa utekereza kitari icyo aya mabandi atuyoboye yifuza ushobora guhita uburirwa irengero burya mwebwe muri mu mahanga ibibi mumenya bidukorerwa nibyo bice ugereranyije n'ubwinshi bw'ibibi badukorera burya mu Rwanda kugira ngo ubeho n'ukwemera ukagenda wubaha niba ukorera igihumbi cy'amafaranga ku munsi ukamenya ko ugomba kwemera ukayagabana n'aya mabande utabishobora ukemera kuba nk'umusazi noneho ukajya winywera inzoga n'ibindi biyobyabwenge icyo gihe iyo babona warataye umutwe nibyo aya mabandi aba yifuza akaba ari nabyo aya mabandi yifuriza abanyarwanda benshi kereka abatoranyijwe niba mu ibanga rikomeye warashoboye kwibikira mu rugo udufaranga twakubeshaho ugomba kumenya kwihishira werekana ko ubukene bwakwishe ko kubona icyo kurya bikugoye niba warashoboye kwigurira akamodoka ugomba kuba ufite andi mafaranga ku ruhande uzajya utanga buri munsi kuri aya mabandi uko usohotse mu modoka yawe ngizo za kamera kashe zikwandikira umuvuduko iyo urengeje 40 ku isaha ngabo abapolisi ku muhanda baguhimbira ibyaha bituma baguca amafaranga n'ibindi bibi wakwibeshya se ugashaka gushinga ka business akariko kose imiso wakwibeshya se ugashaka gushinga ka business akariko kose imisoro n'amahoro menshi anyuranye umusanzu wa FPR amafaranga y'isuku ay'umutekano RRA bihita biguca intege ku buryo iyo aya mabandi ataje ngo afunge business yawe nawe ugomba kwibwiriza ukifungira bino mvuze hejuru nibyo byiza bashobora kudukorera iyo twemeye kwitwara nk'ibicucu cyangwa abasazi ibyo mwebwe mukunze kumenya nabyo mukabimenya ho gato n'ubwicanyi bukorerwa abanyarwanda buri munsi cyangwa se abenshi bakaburirwa irengero mu gihugu abitwa ko bagize amahirwe babikwa muri gereza hari abo tuzi neza nka Kizito Mihigo Idamange Karasira Aimable Shyaka Gilbert Rashid Cyuma Hassan Teonese Umubavu n'abandi benshi cyane namenye ko Kagome yapfuye muri April 2020 muri mu kwa kane muri 2020 na benshi mu Rwanda niko babizi abatabizi nako abadashaka kubimenya niba abandi bafite imitungo bakaba bakeka ko kudashaka kubimenya bikuraho ko yapfuye koko mbese bameze nka cya kinyoni bita Autriche gihisha umutwe mu mucanga ubundi kikaba gitegereza ko ntawe ukireba
nkuko ukunze kubivuga nange mfite byinshi birimo kubira mu mutwe wanjye nzajya mbikuganiriraho uko Imana ibinshoboje ubu icyangombwa nagira ngo ngushimire ko kubw'ibiganiro byubaka u Rwanda n'abanyarwanda umaze iminsi utugezaho urakoze muvandimwe Sekamondo na Kwajet Sekamondo ariko amazi nawe uriyumva ubutumwa bwawe rero nkabambugejeje ku banyarwanda kuko nawe urumva ko warufite byinshi bikubiriramo hari undi muvandimwe na wampamagaye uri muri Zambia wihangana ubutumwa bwawe simbusomye umbwira ko ushaka ko nguhuza n'intarumikwa kugira ngo mutange umusanzu wanyu muvandimwe rero nta kibazo mfite kuri ibyo ngibyo ahubwo uburyo ugomba kumpamagara noneho tukaganira tuvugana noneho nkaba naguha icyerekezo n'uburyo bwimbitse ubutumwa bundi nabwo n'ubw'umuvandimwe wacu uri muri Uganda mwumve ubutumwa bwe buragira buti harimo icyitonderwa ntagomba gusoma ku ibanga ryawe muvandimwe ukanye ikiganiro ndahita ngitambutsa ariko buragira buti komera muvandimwe nkunze gukurikirana ibiganiro byawe komerezaho urugamba muriho n'abagenzi bawe rwo kutubohora wagize neza gukosora namba zawe wari waduhaye mu by'ukuri nari nazishyizemo mbura nimwe nabona kuri WhatsApp none aho ubikosoreye ndabona ibiciyemo noneho urabonetse ku murongo urabona ko mpise nanakwandikira nanjye rero ndi mubarokotse ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda kuva muri 90 FPL yatera igihugu nitwa amazina rikavuge beza bikaba amazina nyihorere nitwa Wenda Segasimba niyo nkwise nagize akaga ko kwitiranwa n'umugome w'umwicanyi ruharwa kuburyo binantera ipfunwe muri make rero nanjye ndi mubasazanye agahinda gasaze natewe nibyo nanyuzemo narukotse interahamwe ndangije ndokoka n'inkotanyi narakubiswe narajwe ku ngoyi akandoyi bunkeraho n'umubyeyi wanjye papa ariko tugira amahirwe yo kuyirokoka abo twari kumwe bose aho ngaho twari twabohewe barishwe nyuma yo kuyivaho hashize amezi agera kuri arindwi narongeye mfatwa ku nshuro ya gatatu mfungwa imyaka 12 y'agatsi kuko nafunzwe 25/3/1995 mfungurwa ku itariki 7/1 muri 2007 urumva ko ari imyaka 12 nakoze nafunguwe rero na gacaca mbaye umwere komana nyagasani iriya gereza y'Igitarama mwabonye bise Gihonomo niyo namazemo iyo myaka yose amashusho yahafatirwaga yose nabaga mbireba abazungu babitse amavideo menshi atandukanye yahafatiwe wa muntu we kwibonera ibyahaberaga n'amaso biteye ubwoba birenze ukwemera mfite rero ubuhamya bwinshi ku buryo mfite n'ubw'ikibeho ku gikongoro mu nkambi barimbuye kuko icyo gihe nakoraga akazi k'ubushoferi natwaraga amakamyo impunzi zagendagamo bazisubiza iwabo mu makomine yabo icyo gihe nakoreraga OIM HCR namaze gufungurwa mpangirwa kwicwa ndabimenya mpita ntoroka ubu ndi hano ntabwo mpavuze kuva mu mwaka wa 2009 mu kwa 12 amazina yanjye uzayagire ibanga hato batazambura umuryango kuko wo uri mu Rwanda mba hano njyenyine ibaze nawe fata imyaka 12 nafunzwe wongereho 12 maze hano ntari kumwe n'umuryango wanjye ubwo yose ni 24 ngaho ibaze agahinda mfite uko kangana imipaka itarafungwa bangeragaho bakansura none wape icyongeyeho ubundi umushomeri nakazi mfite kuva umwaka ushize mu kwa gatatu covid yatera kandi nta kadi mfite y'ubuhunzi barayinyimye niba narazize iryo zina nitwa byaranyobeye ubusinzi ikitwa imfashanyo zihabwa impunzi hano muri ha
mu kirere reka mpita uko nguko ntaba rero ntabaza ngo munsengere mbone akazi nshobore kwibeshaho ariko mugize icyo mumbonera n'inkunga mwaba mukoze pe mbaye mbashimiye imana ikomeze ibafashe mu rugamba murimo muriho bwo kudusubiza muri gakondo yacu uwiteka akomeze kubarinda. Okay muvandimwe rero ziko nari nagushubije none rero urongeti kandi rwose ubufasha ndagira ngo rero umuntu wifuza gufasha uyu muntu ari nshobora kumuhuza nawe akamufasha kuko gye urugamba ndiho muraruzi neza ko n'urugamba ruri rusange ariko kandi uyu muntu nzashakisha nimero ya matata ganire nawe numve ko hari cyo matata yashobora kumufashaho n'abandi bantu b'impirimbanye kwaje urugamba ndiho n'ubwifumba ariko kandi mbonye umuntu witanga kuri iki kibazo uyu muvandimwe rwose urumva ko babaje banyarwanda bose muri rusange babaye mwumvise ubuhamya bw'uwa mbere mwumvise n'ubu ngubu byose ni birababaje muri makire nabwo ngiye kujya kure ahubwo ndagira ngo mbibarize ikintu kimwe ko ntabwo ndi butinde gende guhamagara abantu ngo bahaguruke turwane intambara ntabwo ningamiye gukora ikindi kigano kuko ari kigano na postinze kiri buze kuza nkanyuma y'amasaha ane ariko kubera ubutumwa bw'abavandimwe bibaye ngombwa ko ngomba kubikora kandi nshimira bari abantu bitanze uriya ra n'abandi bose mbabwira ndagira ngo mbabaze kabarebe arabivuga ku mugaragaro ko bagomba guhiga impunzi bakazica bakazimaraho ziri mwarangiza nabahamagara nkabona muri ntabyo mushaka nta nibyo mwumva muzumva byabagezeho Jean d'Amasenatiri mwashaka mwajagajage mubahungeta ndabarahiye kuri kw'Imana ishobora byose ntawe uzamungeta nzabahungeta ari jyewe none intore ku karubanda zirwa zigira ibyo zibonye muzibona musarana nazo icyo nababwira cyo kimwe mwitonde tujye kujya mu minsi mikuru ejo mugiye kujya mu birori mutazi wabiteguye ubundi mushiri iyo ngiye mwitonde rero iminsi mikuru kuri twebwe nta minsi mikuru tugira ibyo ngibyo mubishyire mu bwonko bwanjye umenye ko urugamba turiho ntabwo ari iminsi mikuru nujya no mu minsi mikuru umenye uwo muri kumwe muratinye iki rero muratinye iki n'ibintore zishobora kubajagajaga ku mugaragaro nababwira nti muzane ubufasha dutabare igihugu muzane ubufasha mufashe abahungu banyu n'abakobwa banyu n'abana banyu bari mu mashyamba biyemeje kubohora igihugu nkabona ntabwo mubyumva muri make rero ya mukunzi wanyu mako ntagenze nzasiba kubabwira ariko mbaratira umuvandimwe rwose mbaratira umuvandimwe nise ra muri Houston Texas yampamagaye ntamuzi akaba yatanze uyu mfashanyo mwese rero abari Houston Texas abari Dallas abari Fort Worth abari Abilene abari Amarillo mwese mumenye ko ubutumwa burabareba zindi state zose nuko nazirondoye kare mubyumve neza niba unkeneye mpamagara kuri nimero zanjye za telefone ziragaragara ubundi dushake igisubizo dushake umuti wo kurengera abanyarwanda murakoze yari ntarumikwanyu mako ndabakunda mugira amahoro y'Imana bye na hefe.